fața Preșbiterei, cu aiosebuții licee, ca la Cașavaniu, la Sfânta Alăcheri Frante, la Șistrahide, la Cristo, la Părăoasă de Sfântul, Mântuțezatul, Aleluia! Amen! De ca Lui este alăță în Dumnezeu, amintire Evanghelie. Iubire, numai eu cu șinima, ala novi și la țula de zeho, de lunaca, bauma de ze, ai cu cambi, tata și la imana era în nabo, e ca la șurăză la unice de he, e ca la toreamă, e ca la toreșa, cambi, unul cu șinima, na, n-a pentru a fi șinima, cu șinima, la raio, la toreșe, la Cristo va părăsă de știucu, m-a păsățiși, ca de imate să prinții și mâinia că vă uita nu ișize, un să-i gozo să un părpate cu tumba, a la mâinia coro, un zon la tumiție, nițo, un așteptiți. N-a câțipit ca în răcovie, ca în minuta ciocura, n-a câțipit cu din ama, Mugusa umutima, kandi mugusa hamwe imbaraga zanyu, ibyo ni byo zavuyemo umusaruro twishimira umunsi wa none muri imyaka 50 tumaze. Paruwasi rero mwayikoreye nkabikorera kandi izo zahesheje Imana icyubahiro ariko namwe zibahesha ishema n'imigisha. Reka rero turamutse Imana yacu e ci voglio di cimare. Il terapia è vero, il papà è che non abbiamo gustato, ha un po' un papà è che non mi ricordo. Il terapia è da città, mi ricordo che la fuori. Un po' il terapia è vero, una referenza, ha un po' il terapia è un papà di tre, mi ricordo. Bisogna che se non so se ubushobozi amikoro n'imbaraga mwakoresheje turabibashimira kandi twese dufatanyije namwe mu gushimira Imana yabanye namwe muri urwo rugendo. Icyo yakoze cyose ku bwanyu, icyo yabakoresheje cyose, icyubahiro cyayo, soli deo gloria nk'uko abakoze kugura by'itorero babikoze. Ariko kandi mu kubashimira tunashima Imana ndagira ngo bibutse ko burya Imana ikorera muri twe. Ni twe maboko y'Imana, ni twe rurimi rwivugira, ni twe maso ayirebera, ni twebwe imiyoboro dukoresha kugira ngo igaragaze imbaraga zayo. Tugomba gukora rero twiteguye kwemera gukoreshwa no gukorerwamo nayo. Iyi yubile rero yongera kutwibutsa ko Imana ari urukundo. Tugomba gukunda bagenzi bacu, tukabitaho buri gihe bari mu bibazo cyangwa se bari mu bihe bikomeye. Kubaka umurimo w'Imana bikajyana no kumenya kwita ko yaretwe mu ishusho yayo kandi tukabakunda. Imana ni urukundo kandi uko niko kwiga ijambo rizima ry'Imana twigisha natwe twigishwa. Kandi koko nta muntu n'umwe wabyandikira ngo avuge ko akunda Imana mu gihe yaba adakunda cyangwa se ngo yite kuri mugenzi we, babana, baturanye, bari kumwe umunsi ku wundi. Ntiwabasha gukunda Imana utabonye mu gihe waba unaniwe gukunda mugenzi wawe, mu bana, muturanye, musangiye kubaho n'urupfa. Niyo mpamvu ibikorwa byose natubwiye bigenda bigusha
kuremera gusekekera gufasha kwita ku batishoboye kugira ngo cya jambo ry'imana rigire imibereho yabo ibe myiza kandi nabo bashima imana yesu ahamya ko mu gihe tubikoreye umwe wo muri abo boroheje baciye bugufi cyane bababaye ko ariwe tuba tubikoreye kubera ko bivuze rero amanya yo gushima ndagira ngo ijambo ryanjye ry'uyu munsi rikubire mu ngingo imwe gusa ariyo yo gushima ndashima imana ku bwami bwa kristo bakabasi yakiyoko ndashima imana kw'ibikorwa bikomeye kandi bigaragara yabakoresheje muri iyi myaka mirongo itanu ishize paruwasi ibayeho ndigira ndashidikanya ko mwagiye mureba amashusho yafashwe agaragaza ko ahantu hari hameze ko hatangiraga kubakwa hari ishyamba hari mu kidaturwa ariko murabona ko uyu munsi ari ikintu koko abantu bakunda kuvuga ngo ni ikintu cy'abakire ariko njyewe navuga ko ari ikintu cy'ababonye imana ababonye ukuboko kwayo gukomeye ababonye ibitangaza byayo yakoze n'ibyo yakoresheje abantu bayo nanone kandi kugira ngo abenshi mwabonye amashusho yabo ni paruwasi yavuye nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri iki gihugu havuye igufi mu kigihuntu iyi paruwasi yapfuye irasuka kimwe n'iki gihugu cyacu dufite rero impamvu yo gushima imana ariko mu mimerere mbabwire gushima gukomeye ko ndi ku mutima numva ntabasha gusubiranayo kandi twagize nyakubahwa mushyitsi mukuru iyi paruwasi ya kiyovu ni imwe muri paruwasi nke muri iki gihugu ndavuga nke kuko nta zindi zi yagize abakristo bake n'abashumba bashoboye guhagarara bashikamye ku ijambo ry'imana no mu kwizera imana maze mu gihe babonaga ko jenoside yarimo gutegurwa muri iki gihugu kuko hari ibimenyetso bibigaragaza abo bakristo n'abashumba bihurira mu itsinda ry'abakristo ngo bahamagarire abayobozi b'amadini n'amatorero ndetse n'abakristo bose muri rusange kugira ngo bahurize hamwe imbaraga zabo bashingiye ku ijambo ry'imana no ku kwizera dore ko abakristo bari benshi muri iki gihugu kugira ngo bahurikire batabarize cyangwa se barengere abahigwaga dore ko bari batangiye guhigwa gufungwa no kwicwa ibi ndabivuga nk'ubuhamya kandi ubuhamya buzima kuko ndabizi neza ntabwo ari byo nabwiwe icyumba cya paruwasi cya hejuru nicyo cyateguriwemo iyo gahunda yari nziza kandi igamije gukangurira abantu by'umwihariko abakristo gufata inshingano yabo bahabwa n'ijambo ry'imana yo kurinda no kurengera ubuzima abo bakristo n'abashumba bake ntibagize umugisha wo gushyigikirwa cyangwa se ngo ijwi ryabo ryumvikane nk'uko bari babitekereje jenoside nyirizina itangiye gushyirwa mu bikorwa benshi muri abo bakristo n'abashumba nibo bahereyeho barabica nyamara kandi ibyo ry'ibyago byarinzwe n'ubuhanuzi bamwe nta pasitori bari bwarirwa nta mpungenge n'ubwo twagennye seritifika ariko ari mu bayitanwe ku ikubitiro abo bose rero batashye ntibaruhukire mu mahoro y'imana kandi nabo bagize uruhare rukomeye mu buzima bw'iyi paruwasi n'ubw'itorero abakiriho kandi namwe imana ibahumugisha ari abatashye namwe mukiriho mu ishema ryacu
receba com respeito, falarei para julgar todos os batizados por obra de enorgulhizar na Santa Igreja. Niti chajune awakristo na rasimba wache, vashikamata kwa kakoleza kisera, wakanga ichibi, wakitangu kanyanacho, wakitangu kukulichira kukulikuja wakima. Dami yako, alikisho nzima, kandisho kuzi mbaga shindiyo. Zunikisho, sari za wakibine, ndese zihidra nusimaka au, au, pashuwe kumenyana, mutuwa mbricho jile, nikona wawoye, kandidari na imana kugao, bara wakosi imana. Niki shonzimawa hawe, kandi wakasumbaneza, wakasumbira, wakasikulichiza, niso zani mbile, inyutile yao, iliteche mbese yao, imijime yao, imifare, imikoreve, bigatandukana, nizawaji. Wakristo wakandime, washitsi wahiri, ahamutila nyekandi, mwenyukako inama nyinshi zakorewe nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi muri iki gihugu kugira ngo abantu bongere barebe uko bakwiyubaka bakubaka itorero bakubaka n'igihugu. Bakuru bacu Reverend Dr. Andre Karamaga, Pastor Desire Rutaganda, Pastor Aaron Mugendera n'abandi bashumba bataraha n'abakristo abakuru b'itorero abadiyakoni bafatanyije barabizi neza kandi n'abahamya b'ubuhamya ibyo. Bashumba rero bagenzi banjye, izo nyigisho nzima kandi zishingiye ku ijambo ry'Imana tugomba kuzikomeraho. Kwigisha inyigisho nzima z'ukuri zishingiye ku ijambo ry'Imana abantu bakazimenya neza, bakazisobanukirwa, bakazihuza n'ubuzima bwabo bwa buri munsi ndetse n'imibereho yabo, tugomba kubigira intego ndarushwa. Tugomba kubigira umuhigo wacu ndetse n'umuco nk'abapresibiteriyeni, cyane cyane muri iki gihe aho duhura n'inyigisho nyinshi z'ubuyobe n'inzaduka zishobora gutwara abana b'Imana zikabayobya. Abapresibiteriyeni tugomba kugira ikinyuranyo. Icyo jambo cy'Imana nzima twigisha tugomba kubakaho ubuzima n'imibereho byacu bigomba kutwubakaho ubushobozi, bigomba kutwubakaho ubumenyi n'imbaraga kugira ngo bihindure ubuzima bwacu n'ubwabo twigisha bube bwiza. Ariko kandi bigomba no kudushoboza guhangana n'ibibazo biriho, kwishakamo ibisubizo. Abapresibiteriyeni twemera ko icyiza cy'ubwami bw'Imana umuntu agisogongera akiriho. Ntabwo umuntu agomba gutegereza guhabwa icyiza cy'ubwami bw'Imana ari uko yapfuye, oya, ahubwo Imana idusogongeza tukiri hano ku isi kuko ijambo ryayo riduhamiriza ko ubwami bw'Imana buri hagati muri twe kandi ko nayo iri kumwe natwe. Emmanuel. Nyakubahwa umushyitsi mukuru, ndashimira paruwasi ya Kiyovu uko gahunda y'inyigisho zimbitse bayishyizeho imbaraga kandi bakayishyira no mu myanzuro yabo bafashe mu kwizihiza imyumvire y'imyaka mirongo itanu. Umukristo wigishijwe neza niwe upfamo umunyetorero mwiza, kandi abanyetorero beza nibo bavamo n'abaturage beza namwe mwifuza, igihugu cyifuza. Abo rero nibo bashobora kubaka itorero, bakubaka n'igihugu, kandi babasha guhindura isi ikaba nziza iyo bemereye kuyoborwa no kumurikirwa n'Imana. Abakristo ba Paruwasi ya Kiyovu rero uwo ni umurage mwiza mugomba gukomeraho, kandi igihe cyose muzawimakaza mukawukomeraho, muzahesha paruwasi yanyu
Shema, uzare sha itorero ry'Imana icyubahiro, ariko kandi kuzubahisha igihugu cyacu. Natwe kandi uzakomeza kutubera ishema, Imana nayo izakomeza kubaha imigisha yayo. Ndagira ngo ndabitse nongera kubashimira mwese uruhare rukomeye mwagize mu migendekere myiza y'iyi yubi. Ishimira komisiyo yashyize imbaraga mu kuyitegura, kandi ishimira n'abakuru b'itorero, abadiyakoni, abaririnzi, abigisha bacu batwigishije neza cyane muri iminsi yose tumaze, n'abatugejejeho ijambo ry'Imana ndetse n'abakoresheje Imana bose muri ubwo buryo uyu munsi. Ndashimira abashumba n'abakristo kuko bafatanyije hamwe n'ubuyobozi bwa Presbiteri ya Kigali bwababaye hafi kugira ngo imyumvire igende neza. Mwese ndabashimira. Kandi abashumba bakusuzumye muri paruwasi, Imana ihesheje icyubahiro muri mwe, ibakomeza ibakomeze kandi ibakomereze ibyiringiro. Ariko kandi ndabashimira by'umwihariko n'abavandimwe bacu baturutse mu itorero Presbiteriyani ryo muri Kenya, hamwe n'abashyitsi mwese nabaye natwe muri ibi birori by'umugisha. Reka kandi nshimire umushyitsi mukuru k'urukundo yatugaragarije mu kuza kwifatanya natwe ndetse n'abayobozi bose baje bamuherekeje, kandi boreyeho kubabwira ko tubakunda. Turabakunda, turabasengera uko bwije n'uko bukeye. Nyakubahwa mushyitsi mukuru, ndagira ngo mu kurangiza mbonereho mwatumire ngo tugezeho ijambo ry'umunsi mwaduteguriye, kandi mutambuka turashimira n'abaduteguriye Imana nziza baduhaye, babahaye natwe baduhaye, turashima Imana.